uyu mwaka nkuko nabivuze koko nkuko imana yari yabimbwiye nibyo bihe twatangiye nibyo bihe twatangiye mbwira abadukurikiye ko tugomba kwihangana iyo ndeba kovide rimwe na rimwe usanga hari harimo imbaraga ziri inyuma reka izi mbaraga nzivuge hari imbaraga zo kurwanya imana zibyihishemo hari imbaraga zishaka gukoresha ibihugu n'abami rero ubu ngubu ni igihe tugiye kwinjiramo kigiye kugira ngo satane agaragaze imbaraga ze kandi aciye muri leta ziyobora zituyobora aho niho agiye gukorera reka nguce mbere dukurikiranye ku isezamutiri nshimire buri wese ufata umwanya ubu yakaza kureba ibiganiro tumutegurira ni mu dutera imbaraga zo gukomeza gutegura ibi biganiro kuri kamera turi kumwe na pasiterefoni pasiterefoni ya makuru amakuru ni meza ndabafuje mu izina rya yesu christ reka uyu munsi ubanza udusabire umugisha dusabire umugisha abantu bose bagiye gukurikirana iki kiganiro mwana yacu turagushimye ko ukomeje kuturinda muri ibi bihe waturinze mu gihe cyatambutse kandi twizeye ko no muri iki ngiki uzaturinda kuko uri imana yadusezeranyije kuzabana natwe ibihe byose rero ndakwereka buri muntu wese ukurikira isezerano tv kugira ngo umugire neza kandi umuhe amahoro n'imigisha kandi witekanye ngo burinzi bwawe bubane nawe kandi bumukomeze abarwayi bahe gukira abafite ibibazo bigiye bitandukanye ubisubize ko kuri imana tuzajya twizemo izina rya isi christina zaret amen ibihe byaguma mu rugo se bemeza bite hano mu cyaro Murakoze cyane eee turabimenyereye kuko ahantu hose amabwiriza ye yatanzwe na na leta agera kuri bose ariko turabyishimiye bitewe n'uko tutatunguwe mu buryo bw'umwuka kuko hari ibintu twari tumenyereye ko bishobora kuba nshimye ko uvuze ko mutatunguwe mu buryo bw'umwuka ngo mbise mbihuze n'ikigani n'ubutumwa bigeze gutanga mu ntara z'umwaka ushize uvuga ko bibiri na makumyabiri na rimwe ahubwo ari umwaka wo guca mu muriro byaba ari byo twatangiye birashoboka ko ari amarenga y'ikintu kitangiye ari mu kwezi kwa mbere kiba ari ikintu kiriho gifite icyo gisobanura ariko kitari cyasobanura rimwe na rimwe ikigeragezo cyangwa se ikibazo kigitangira abantu barashidikanya se nibyo cyangwa se ibyo rimwe na rimwe n'ubuhanuzi bu ngo bwemerwa ari uko bwasohoye bwasohoye iwo umuntu avuga ati ntihere twibi cyangwa se imana yanuye ibi rimwe na rimwe nta bantu bumva ko ari amakabya nkuru cyangwa se ari uguhahamura abandi ariko ijambo nizera riri muri amosso ibice bitatu mirongo irindwi na ngo nta kintu kimwe nzajya gukora ntakibwiye abagaragu banjye niringira rero ni ukuvuga ngo mu by'ukuri uyu mwaka ntabwo twavuga yuko hatazabamo ibyiza kuko imana ikunda abantu bayo yabaremye aremye ibakunda ni mpamvu irema umuntu bwa mbere ari we adamu ngo yabanje imutegura edeni nziza ishyirameho amabuye y'agaciro ishyiramo ibiti byose by'igikundiro kugira ngo ajyemo ayikore kandi ayitware rero bivuga ngo yari yamuteganyije natwe rero muri uyu mwaka hari ibyiza duteganyije ariko bitabuze ko n'umwanzi ahari mu buzima bwa buri munsi tubaho hari hari tubana n'imana kandi tukabana n'umuturanyi wacu ari we satane rero ni ukuvuga ngo uyu mwaka nkuko nabivuze koko nkuko imana ariyo yabibwiye nibyo bihe twatangiye nibyo bihe twatangiye ntibwire abadukurikiye ko tugomba kwihangana ariko urugamba tukazarutsinda ariko ntabwo twarwibashesha atari imana yonyine abasenze y'amasengesho abagumye mu mwanya umwe abonga ab'imana izabarinda yego ni ukuvuga ngo ubwo ubuvuze ko tutarwibashije hari icyizere ko twarutsinda kurutsinda byasaba ikiza

yamejeje n'ibimera bivuga ngo twari tubayeho na mbere itaratanga abantu bataraba abanyabahanga cyane ngo abavumbuzi bavumbura imiti twanywaga ibiti byacu by’ibishaka kandi tukabaho bivuga ngo yaremye umuntu iramuremera n'uburyo azabaho rero aba bandi baza azaba leta n'ibindi hari mbere na mbere imana imana rero niyo izatubashisha ikabana natwe ikaturinda ko turi ibiremwa byayo ubundi buryo bwa kabiri

hano none ni naho imana igiye gukora kugira ngo igaragaze ko ari imana yaducunguye gusa umukristo azabyitwara amate igihe abona hari igihe hari ibyo wenda leta zishobora kuzakoresha abantu kandi wenda binyuranye n'iby'imana yakwifuza ijambo ry'imana riratubwira ngo nimubona ibyo ngibyo bibaye muzara araramye musenge yasajya kugenda adusigye umwuka wera atubwira ko uwo nguwo ari umuhoza adusigye umwuka we avuga ngo umufasha uwo niwe uzabafasha kandi aravuga ngo nimubona ntibabakururana mu nkiko ngo ntuzashakishe ibyo muzireguza kuko abisi bo bafite ingingo zibarengera ariko baravuga ngo umwuka wera azababuranira ni ukuvuga ngo muri icyo gihe bizaba bibaye nabwira umukristo ko ni igihe kitari igihe cyo kudamarara kuko impamvu namubwira ngo si igihe cyo kudamarara kuko biranagaragara niba bakuyeho imyidagaduro yawe wajyagamo baguhagaritse mu kazi wagombaga gukora ukaba utari ugakora nawe wakore udafite aho wayarira ni ukuvuga ngo ni igihe cyo kumva ko ibintu byose bitaye agaciro ahubwo ugomba kwegera imana kugira ngo imana ikurengere ikurengere igukure kuko hari sisiteme tugiye kwinjiramo zizasaba ko buri muntu wese azazinjizwa ariko bizadusaba ubwenge bwo kugira ngo tubashe guhagarara rimwe rero ntabwo navuga ibiri mu bwira bw'imana hari igihe umuntu arategura abantu barategura bagapanga bagashyira ariya za purani zabo ariko imana yo igategura purani yayo ku buzima bw'umuntu umuntu ifite imigambi myiza ifite ibyo dutegura n'ubwo abantu bafite ibyo barategura ariko n'imana yo iradutegurira tuzumvira leta ariko ntabwo tuzabyumvira byose ntabwo tuzabyumvira byose hari igihe rimwe tuzagira igihe cyangwa se usanga hari ibintu ugiye kujyamo ariko usanga imana hari akandi kanzu iguciriye rero hari hari inzira nyinshi nubwo abana babana baca inzira ariko hari n'izindi nzira nyinshi imana yari ihica wavuze ko wenda kudufashijwe n'imana dushobora kuzatsinda ariko nanone ko ari intangiriro y'ibihe navuga ngo bibi ubwo uraza kubihuza gute ko tugiye mu bihe bibi ariko twizera kuzatsinda kuko niwe dutangiye dutanieuvuze ko dutangiye mu ntangiro z'umwaka dutangira duhura n'iziguma mu rugo n'ubundi bibazo biracyari birebire none se abantu bizere kuzatsinda umwaka urangira cyangwa babizere kuzatsinda ryari kuko uvuze ko bizakomeza urakoze cyane icya mbere kituma ushobora gutsinda hari urugamba gutinda impamvu muri mesa imana yampaye ndibuka ko uwa mbere impa mesae y'umaka biri na makumyabiri nabonye ari ikibuye kinini cyane ubwo twebwe muri bibiri na makumyabiri twari twiteguye imigisha twari twiteguye ko tuzabaho neza muri viziyo venti venti ariko imana inyereka ikibuye cyubara kigwa rimwe cyaranaguye gisa nk'aho kibwira iyitorero rirabandabanda ngira ngo urabona no mu bavugwa ntabwo itorero rivugwa ntabwo rivugwa n'abakozi Imana ntibavugwa n'abantu baro bapangira guha amaposhoni bityo ntabwo bo babavugwa kandi bo bamaze n'igihe kinini umwaka mwakurarangiye badakora ibyo ngibyo nabyo ni ikindi kibazo ariko ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo inyereka icyo kibuye uburyo cyamanutse kikarwira igiti ni ukuvuga ngo cyaguriye amalete amwe n'amwe abura ibisubizo muri iri mbyo umwe yigeze ku ngo ngo abamina abatwari bafashe ku matama ngo babuze igisubizo nabo ubwabo bahuye n'ibibazo noneho tugera muri bibiri na makumyabiri duhura na kovide tujya muri muri ropudawuni tutanasohoka ni ngombwa ngo iya turwanira umwaka ushize ni ngombwa ngo yiteguye turwanira nubu n'ubwo bikomeye harimo gucagurwa harimo gutoranywa uko ibyo twabonye ibyo yakoze umwaka ushize twizere yuko no muri uyu nguyu izabidukorera icyo tuvuga ni ukuvuga ngo ntibumve ko bibiri na makumyabiri na rimwe ari umwaka wa kwidagadura ugiye kwishima gusa ahubwo ni umwaka wo kwamatana n'imana ni umwaka wo kugirana ubushuti bwawe n'imana kugira ngo imana abe ariyo imenya aho igukura igushyira ahandi rero iki igisubizo natanga ni uko uko yaturwaniye umwaka ushize ni nako no kuturwanira muri uyu nguyu ishobora kukurwanira mu mwaka muri niba uyu munsi dufite turi muri muri guma mu rugo y'iminsi cumi n'itanu hari abantu bacubijwe mu ngo badafite ikibatunga nta kazi nta mikoro ariko icya mbere uzabanza kubona nuko imana izagutunga uri aho ngaho nugutunge muri iyi minsi cumi n'itanu ni ukuvuga ngo no mu gutaha izagutunga buri munsi uko bwije nuko bukeye ku muntu w'imana umuntu uri imbere y'imana imana imugenera ukwaba uko igaburira inyoni ni nak itugaburire uko yambika uburabyo niko natwe itwambika bivuga rero ngo ibyo byose kugira ngo umenye ko imana igisubizo ijie gutabara uzabibona bijyanye n'urwego rw'ikigeragezo wakiriye n'urwego imana yawe uyifatamo niako izagutsindishiriza hari ahantu uvuze ngo umwaka ni umwaka wo komatana n'imana ubwo mpise nshaka kwibaza hari abajyaga bavuga ibya kovid bikiza cyane bikigera mu rwanda bakavuga ko ari umunyafu imana irimo ikubita abantu bayo kugira ngo bayigarukire ese byaba ari byo ko ari imana noneho yabiteye kugira ngo abantu bayigarukire koko noneho babashe komatana nayo ntabwo wenda ntabwo sinzi ntabwo njya nkunda kwinjira cyane mu biryo umuntu avugamo yeretswemo n'imana kuko imana ifite ukuntu ivuga gutandukanye natwe ariko ntabwo buri munsi umuntu wese mu ikosa yakoze imana ifite ku mucyaha w'umubyeyi imana ni umubyeyi ushobora gucyaha ku kantu gatoya ushobora gutsitararwa cyawe ariko iyo ndeba kovide rimwe na rimwe usanga hari harimo imbaraga ziri inyuma reka izi mbaraga nzivuge hari imbaraga zo kurwanya imana zibyihishemo zo kurwanya imana zo kurwanya imikorere y'imana zo kurwanya abantu b'imana ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu usanga reka mvuge muri ubu buryo hari imbaraga zishaka gukoresha ibihugu n'abami n'abatware noneho zo wa mwami wo kwigome wo kwigagaza noneho uherekejwe n'ibintu biti bivejuru baririya myuka y'ibivejuru harimo rero bamwe bumva ko bo ari abantu bafite ububasha bwo kuba batanga umugisha kuri iyi si turiho iyi si turiho rero ni isi iriho ni isi iriho umuntu uyu muntu uri kuri iyi si ni we yesu christ yaje gucungura uyu rero yaje gucungurwa bivuga ngo uyu nguyu ahora apfukamye azamuye ibiganza asaba ijuru ko ariryo ryamuhumugisha iyi si turimo none rero izo mbaraga zo zo ntabo ziringira ko imana yagire iko ikora ubwo zo ziringira ububasha bwazo noneo zikaba ziriho zishaka kugira ngo zigaragare zihishure zive mu mwijima zivaho zari ziri zize zijya hagaragara noneko zikaza zitanga ubutunzi ni naho ziho zigenda zikoresha leta zimwe na zimwe zikennye zikoresha ibihugu bikennye kugira ngo noneho zibahe ubutunzi zibahe imbaraga noneho babashe kunecraliza rya torero kugira ngo zibashe gukuraho imigambi y'imana zikureho bintu niho uzasanga umuntu akubwira ngo nta muntu wakijwe no gusenga nta muntu wasenze ngo abone umugisha ntabwo ushobora kwicara ku ntebe nziza kubera ko wagize ariko icyo ngicyo ni ikinyoma hari abantu benshi dufite abantu basenze imana igahindura ubuzima bwabo kabakura mu buzima bw'ubuzererezi bwa mayibobo reka mvuge gutya uyu munsi akaba yicaye ahantu akaba atarigeze yiga ariko uyu munsi akaba avuga icyongereza avuga igifaransa avuga n'izindi ndimi akaba ari ku wundi mugabane rero ni ukuvuga ngo iyi ndwara ni ikintu cyakozwe cyangwa se umwanzi ya yatekinise kugira ngo ashake kwerekana imbaraga ze ariko nanone uyu ni umwaka imana ijye gushyura imbaraga zayo kugira ngo ihangane n'izi mbaraga nivuga niyo mpamvu yasabye abantu bombatana n'imana kugira ngo imana ibarwanirire irwane kirakinda ni ukuvuga ngo izi mbaraga hari umuntu werutse kumpamagara arambwira ati ati ndebe nemera imbaraga ziwe ijuru kandi ni umuntu utatekereza ko ibyo bintu yabyemera kandi ajya mu rusengero aranasenga yavuga yasumva ari byiza ariko yavuga ati ndebe nemera izi mbaraga ziwe ijuru ati yaba mwarekaga gusenga muvuga ngo ngo yesu nareke kuza ati mwe muramubuze ati kuko izi mbaraga muzemeye zikaza zaduha ubutunzi zaduha ubutunzi ariko yesu ntatanga ubutunzi haratanga ubutunzi Yesu yaduha ubugingo buhoraho yaduha ubugingo buhoraho iyo dufite ubugingo buhora dushatse witeka tugashaka imana ibindi byose turabyongerwa ntabwo rero dukurikiraye isuku kubera umugati dukurikira Yesu kuko ubwo ubugingo buhoraho we rero bo barashaka izi mbaraga niyo mpamvu usanga umuntu akora agashakisha amafaranga ariko ntanyurwe ntanyurwe ahubwo agapfa yagezeho ni igihembo cy'umwanzi rero uko bakora bamara kugera ahantu hakwiye bagahita bapfa niyo mpamvu tugiye muri uyu mwaka n'imana rero bivuze kandi ndacyabikubye kubivuga hazapfa abantu bakomeye bikomerezwa hazapfa abantu barundanyije ifaranga ariko batazarirya batazarirya ahubwo bazabikira abagomba kurya uzahagara rero imana izamurengera ni ukuvuga ngo twizere ko uyu mwaka ze ushobora kuzarangirana n’ibi bya kovide bikemutse ko uvuze ko imana izigaragaza imana ihora yigaragaza mu buzima bwose kuko turemye mu cyondo kandi umunsi imana irembo umuntu ikamutuza ku isi na Satani yaciriwe ku isi imihangayiko n'imibabaro izarangira kuko Yesu christine yaje gutwara itorero nibwo imihangayiko n'imibabaro n'ibigeragezo bizarangira ariko buri kintu cyose tuzakibona mu ukuboko kw'imana ubwo si nsinzi umukristo nta yakwizeramo cyangwa se yategereza imana izamuha muri uyu mwaka yaba ari iye ibyo waba urihubaza rero waba ubaza nka wa muntu uvuguti nk'aho umuntu ujya mu rusengero ati rero mwana ndasenze ntanze nicya cumi ntanze n'igitambo nkaho ari ruswa kugira ngo nange umwe ibyo ngibyo by'igihe kizaza ntibizwi n'imana ni ubwi rubw'imanaimana ntizizi uko izagenza gusa uyu muntu ndamusaba kugira ngo abe inshuti n'imana ye kujya kuimana kuko ashaka ibyo imuha ahubwo agenda ashaka ubushuti n'imana mu by'ukuri igihe nawe turi inshuti ntago wangambanira turi inshuti ntagu hamagara nk'ubwiranga ntigize ibi nibu ugahita uza inshuti yaho iri iragutabara ariko mutari inshuti ntabwo ushobora kuza imana rero ikunda abantu bayo icyo yanga ni umunyacyaha ni icyaha nako ntiyange umunyabyaha ngo yange icyaha bivuga ngo buri buri rwego rwo uzaba urimo wegera imana nayo izarushaho kujya gute kukurwanira ngo isiga mirongo icyenda n'icyenda ikajya gushaka imwe yazimiye bivuga ngo izafata ingabo iturwanirire izarwana umuntu uyu munsi wakwihana uyu munsi wakwihana ejo wakwihana ejo bundi nabwo izakurwanirira wowe nk'ukristo duteze amatwi nawe unatureba nakubwira ngo urusheho gushaka imana we kumvire ibiriho bikubwira ngo igihe nasengeho ngo ndushaho kuremererwa ndushaho kutabona ibyo ushaka ntugende ufite umutima wo gushaka imana no gushaka ubushuti bw'imana no kumatara n'imana uzayibona kukumigisha yose twayihere muri kirisito y'isuku ntuvuga ngo kirisito y'isuku yakagombye kuba ikote twambara ntivuga ngo umukrisite agomba kwinjira mo ndani muri kirisito noneho kirisito akaguhisha akaguhisha ikote iyo ryambaye riragupfuka rero iyo uri muri kirisito mo ndani ikigeragezo cyose kirasa kigakubita kuri we wowe ubu nyine iyo uri mu nzu urugero imvura ikagwa amatuza ntabwo ushobora kuyoberwa kumva ko imvura igwa n'inkuba zirakubita ukabyumva ariko ntabwo zishobora kukugeraho kuko uri mu nzu urahishwa kuko niko tu tugomba kuba muri we noneho ibiza byose bigakubita kuri we n'utu tukarindirwa muri we iyo turindiwe muri we twambara imbaraga ibindi rero tumaze kumwakira tugatura muri we ntitube ntitubire iruhande kuko hari igihe tuba abaturanyi be tugashaka kuba abaturanyi be akaba aya kirisita ndagukunda ariko sinakwinjiramo kuko nkwinjiyemo cyane mpura n'ibigeragezo hasi atanarakwanga nzabibu muturanyi na wawe icyo gihe wibaye umuturanyi impyisi isi n'ikirura byose biraza bikagutwara ariko iyo uri muri we arakumakuma uko niko rero wowe mukirisita ugomba kubamo imbere ibindi byose akaza bikongerera hari igihe wenda umuntu yumva bijya bikunda kuvugwa hano hanze yumva ubutumwa nkaburimbo bamwe atanze kuba bibi bigiye kugenda gutya na gutya akavango ni rya terabwaho ry'abapasiteri ariko mu butumwa n'ubundi umuntu yatanze ugasanga asoza abwira abantu ko bakwiye kwegera imana ko bakwiye kugera gutya kugira ngo imana ibagirire neza noneho bagasigara babibaza ese abatazegera imana ngo izabagirire neza abatazayegera ntabwo imana izabagirira neza nasubiza ngo nk'uko imvura igwira ababi n'abeza imvura igatanga ikagwa impano izabarokora ariko ntabwo aricyo nashingikirizaho kuko imana y'igero ijya kurimbura sodomo iciye ku mugabo bita aburahamu irangije kuko sodomo byaha byari imaze kugera kure ariko aburahamu yari y'ingenzi abwira muri araba ati se ntihabonekamo abantu mirongo itatu ntuzaharimbura ati ntabwo nzaharimbura rwose nihaboneka amaso abantu batandatu naho sinzabarimbura nabo barabuze ko Sodomo irimburwa bivuga ngo wari umurwa wari umaze ibyaha byamaze kwitugatuga bivuga rero ngo mu gihe imana yabona umuntu umwe mw'intungane imana ishobora kurinda igihugu nkuko n'ubundi navuga ngo n'igihugu cyangwa se ubuzima turi muri munsi yaba ari igihugu cyacu n'indi migabane turinzwe kubera abanyamasengesho hari abanyamasengesho mu byemere mu byange babasengera ku manywa na nijoro iyo dusenga ntabwo tuvuga ngo turinda umuryango wanjye nyirinda abana uturindira igihugu n'abagituye urinde abanyarwanda urinde abanyafurika urinde isi yose urinde abizera bose icyo gereyo usenze iryo sengesho riraza rikarinda imana ikohereza bamara ikaba karinda nk'uko ingabo zijya ku zirinda umutekano zitavuga ngo iyo ziri ku muhanda cyangwa wenda mbanda bakora paturira nijoro ntabwo bavuga ngo ntabwo turi burinde ngo kubera ko wenda uru rugo nyirarwo ni ishyaka rinini kandi ni ishyaka wenda twigometseho ni ishyaka rutavuga rumwe barindira umutekano hamwe kuko ni umutekano w'igihugu cyabo rero ni ukuvuga ngo waba wari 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 bivuga rero ngo natwe imana yohereza ingabo zo kurinda abantu bose ariko nanone ntago ari byiza ko abantu baramira mu byaha ni byiza yuko umuntu nawe wafata intego yo kugira ngo ubashe kubana n'imana none ikurinde kurushaho cyane kuko burya abantu batizera banakuka umutima vuba bahahamuka vuba nibo bajya mu bibi nibo bacana agaca ahangaha ariko twicaye hamwe tugahuza umutima n'inama hari ibintu byinshi bikorwa kubera gusenga ubwo usoje ubwira abantu ko nubwo babona wenda batagiye gushyikirana n'imana ariko hari abandi baba babereye maso baba barimo basengera igihugu basengera abantu basengera abantu bose uko ni ukuri kuko wenda n'iyo ntavuga mu buryo bw'umwuka ariko ni n’amatsinda nzi hari amatsinda amwe n'amwe hari amatsinda ashinzwe gusengera igihugu hari amatsinda ashinzwe gusengera imiryango hari ashinzwe gusengera urubyiruko ingeri zose zigiye zifite abantu bazisengera hari amagurupe tugera ku ma watsapu ugasanga ati twibwe turi busenge gutya n'ahandi hakaba mu matorero tuba dufite imiryango barasengera aha n'aha wowe muzajya musengera hari itsinda ritsinzwe gusengera abanyapolitike hasengera abayobozi bakuru hari gusengera abantu ingeri zose nakubwira ngo nubwo uri aho ngaho nubwo uri muzima umenye ko hari abantu bagusengera abantu bagusengera rero ubureshejweho n'amasengesho y'abandi kuko nawe urazi ko amasengesho yawe ni makeya ariko hari abantu bagiye batandukanye bagenda badusengera uko wasengukore uko ariko kose ariko isengesho ryawe imanika ryumva reka pasitari mushimire rero ku kiganiro cyiza duhaye kandi mbibutse ko afite cano yitwa ijambo ry'ukuri ijambo ryo kuri tv abantu bagereyo bakore sabusikarabe niba ukunze n'ibiganwa bye rwose hariya ibiganiro bye bihoraho umunsi ku munsi reka pasito tugushimire rero usohoze n'ubundi n'ibisengesho urakoze cyane ni mwese ndabashimiye kandi mube amaso umusenge ku umutima ibyo turimo bizakurinda nubwo uri mu rugo nubwo wenda guma mu rugo yagufashe utari mu rugo ariko wihangane imana izakurengera mbere ko wirukanka ujya no kubwira abantu rwose ushaka imana imana izakwitaho ntuzicwa n'inzara ntuzambare ubusa nta izakurinda n'indwara izakurinda uzicwa n'ibindi ntunarwara na korona uzaba yaramutse ko ugomba kuza kuri wowe kandi izakurinda murakoze imana yacu turagushimye reka imbaraga n’uburinzi bwawe bwongere butubeho uturinde muri uyu mwaka kuko waturinze mu myaka ishize nubungubu ariko uturinda uturindire mu mbaraga zawe ubutumwa bwawe bwiza bubashe gukwira ahantu hose ubashe kuza buhembura imitima mana y'abihebye y'abibaza ngo bizagenda gute ntabwo ariko bizahora kuba gutegereje Mwami Imana nzi neza ko hari igihe uzaturinda hari igihe uzaduha guseka hari igihe uzaduha kwishima tukongera tugasura mu mirimo yacu tugasura amateraniro tukaguhimbaza tukakwishimira tukanezerwa tugakora icyo gitaramo cye kikunezeza kikagushimisha urakoze rero ndagushimye tuzabiziye mu izina rya yesu amen